Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati, igihe musenga ntimugasukiranye amagambo nk'abatazi Imana, bibwira ko amagambo menshi ari yatuma wumvwa neza. Ntimukagenze nkabo, kuko so azi neza icyo mukeneye na mbere y'uko mukimusaba. Mwebwe rero mujye musenga mugira muti, Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe nibuze, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru, ifunguro ridutunga uriduhe none, utubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduteranye mu bitwoshya ahubwo dukize ikibi. Koko nimubabarira abantu amakosa yabo, so mu ijuru nawe azabababarira yanyu, naho nimutababarira abantu na so ntazababarira amakosa yanyu. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, mu ivanjiri turi kuzirikana Yesu atugira inama kuri bimwe na bimwe mu byadufasha mu isengesho, cyangwa se ku byadufasha byose mu isengesho bikubiye mu isengesho rya Dawidi mu ijuru yigishije intumwa ze, natwe atwigisha uyu munsi. Ejo twumvise icya mbere cyadufasha kwinjira mu isengesho, no kumva ko no gukora urugendo rwo kwinjira mu mutima, kwinjira mu mutima wacu. Icyo twumvaga igihe usenga winjire mu cyumba cyawe ukinge, ari uburyo bwo kuvuga kwinjira ikambere mu mutima wacu. Uyu munsi rero hari ibindi twakomeza kuzirikana. Icyo ni icya mbere, kumva ko ari urugendo rwo kujya mu mutima, kwinjira mu mutima wacu. Hanyuma icya kabiri noneho ni ukumva ko icy'ingenzi atari amagambo tuvuga, ahubwo kumva ko ari umushyikirano. Kumva ko ari umushyikirano ni ukwinjira mu mushyikirano, ni ukwinjira mu musabano. Umusabano twinjiramo akaba atari umusabano n'ubonetse wese, ahubwo ko ari umushyikirano n'umubyeyi, Data, Dawe. Ni ukwinjirana mu mushyikirano n'umubyeyi wacu, ni ukubura indoro tukamureba nawe akatureba, ntitumuhishe uruhanga rwacu kuko nawe ataduhisha uruhanga rwe, tukamurangamira nawe akaturangamira. Nk'umubyeyi uri imbere yacu, uri kumwe natwe, aratubona, abona umutima wacu, abona icyo dukeneye cyose, azi aho turwaye, azi aho dufite imbaraga, azi aho dufite intege nke, ariko arifuza ku nyungu zacu ko tumuhinguka imbere, kugira ngo natwe turangamire ubwo bwiza bwe, turangamire izo mpuhwe ze, twumve urwo rukundo rwe. Iyo ndoro ashyize kuri twebwe, tukayireba natwe tukubura amaso tukamureba, tukumva uko umutima wacu umerewe imbere ye. Hanyuma uwo mubyeyi wacu, igituma dutinyuka kubura iyo ndoro yacu, ntitumuhishe uruhanga rwacu, tugatinyuka kureba uruhanga rwe, tumufitiye icyizere ko ntago ari umubyeyi ubonetse wese, ni umubyeyi wo mu ijuru,
umubyeyi wo mu ijuru uvuga ufite ububasha bwose, ufite ububasha bwose, tuvuga ngo dawe uri mu ijuru. Noneho ndi kuvuga kuri cyo, uri mu ijuru, ufite ububasha bwose, ufite ubushobozi bwose, ariko utandukanye natwe kuko ari intungane, akaba nyir'ubutungane, akabushobora byose. Icyo rero ni icya kabiri dukwiye kuzirikana igihe twinjiye mu isengesho, ko ari umushyikirano n'uwo nguwo nyine, umubyeyi wacu ufite ububasha, nyir'ubutungane, kandi ukwiye no kubaho kubera ko ari nyir'ububasha akaba na nyir'ubutungane, ubwo ari umubyeyi wacu ariko n'undi wundi. Hanyuma icya gatatu twazirikana, ndabivuga nihuta, nuko n'umubyeyi dusangiye n'abandi. N'umubyeyi dusangiye n'abandi, mu gifaransa niho navuga ngo notre père, ntabwo ari mon père, ntabwo ari data wanjye njyenyine, ntabwo ari umubyeyi wanjye gusa, ni umubyeyi w'abandi, ni umubyeyi wa twese. Na isengesho rero ntabwo ari ubwigunge bw'umuntu wihugiyeho uri kubye gusa, ahubwo uko kubura indoro tukamurangamira, tubona na nuko indoro ye iri ku bandi bose, abavandimwe bacu badukikije, abo turi kumwe, abo tuzi n'abo tutazi, tubona iyo ndoro ye iri kuri bose, umubyeyi wacu twese. Hanyuma uko kumurangamira, uko guhuza umutima nawe, biratuma nano duhuza umutima n'abavandimwe bacu dusangiye umubyeyi, tugahuza umutima kandi n'umubyeyi wacu n'ibyiyumvo afitiye abo bavandimwe bacu, ni n'urwo rukundo afitiye abo bavandimwe bacu, na tukagerageza kurwinjiramo kugira ngo dusangire nawe urwo rukundo afitiye abavandimwe bacu, ariko dusangire n'abavandimwe bacu nabo urukundo bamufitiye, ndetse n'icyo bamukeneyeho, n'icyo bamutezeho, nabo tugisangire. Gutyo rero icyo mubwira ni icyanjye, ariko ni icy'abavandimwe banjye turi kumwe, kumva ko ari umubyeyi dusangiye n'abandi. Icyo ni icya gatatu. Hanyuma rero icya kane noneho ni ibyaba bigize iryo sengesho ryacu. Tumaze kwinjira mu mutima wacu, tubonye ko tugiye gushyikirana n'umubyeyi udukunda, kumwereka uruhanga rwacu nakatwereka uruhanga rwe, kandi tuzirikana ko tutari twenyine, turi kumwe n'abandi, n'abavandimwe bacu duhuje umubyeyi, twahuje umutima nawe, tugira ibyifuzo nk'ibye afitiye abandi bavandimwe bacu, dufite ibyifuzo nk'iby'abandi bavandimwe bacu bamufiteho, noneho hakaba ibintu bigera kuri birindwi twamusaba. Ibintu bigera kuri birindwi twamusaba noneho icyo gihe tumaze guhuza umutima. Icya mbere ni uko izina rye ryubahwe. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Uko izina rya Nyagasani ryubahwe. Uko izina rya Nyagasani riheshwa ikuzo na bose. Mbere na mbere twebwe nitwe dusaba iyo ngabire kugira ngo riheshe ikuzo izina rye. Izina rya Nyagasani niwe ubwe. Izina rya Nyagasani ni ubwe, no mu Kinyarwanda turabizi ngo izina ni ryo muntu. Imana ihishurira umuryango wayo izina ryayo. Mwibuke mu gitabo cy'Iyimuka Misiri ibwira Musa ati ndi uriho, uzababwire ngo uriho abantumyeho. Ni izina n'Imana ubwayo. N'Abayisiraheli ntabwo batinyukaga kuyivuga mu izina, ntabwo batinyuka kuyivuga mu izina. Hari inyuguti bandikaga bashaka kuvuga kugenekereza uko yabibwiye, ariko bajya kwivuga bakavuga ngo Adonai, nko kuvuga ngo ntawashobora kuvuga izina ryayo. Ikintu dukwiye gusaba cya mbere n'igihe dusenga ni uko duheshe ikuzo iryo zina ryayo. Ni ukuvuga iyo ubwayo tuyiheshe ikuzo ahantu turi hose, aho turi hose, mu byo turimo byose, ku izina ryayo, ku Imana ihabwe ikuzo. Ihabwe ikuzo mu magambo yacu, ihabwe ikuzo mu bikorwa byacu, ihabwe ikuzo mu byo dukora byose. Hanyuma icya kabiri ngo ubwami bwawe nibuze. Ingoma y'Imana ko yaza,
ubwami bwawe nibuze tukasaba ko ubwami bw'Imana buze ubwami bw'Imana buga ingoma y'Imana ni ingoma y'Imana ikaba ariyo imurikira ingoma zose zo kwisi ingoma zose zo kwisi ubutware bwose bwo kwisi tugasaba ko bubaho bumurikiwe n'Imana ubwo izo ngoma zose abami bose abatware bose bo kwisi tugasaba ko babaho bamurikiwe n'Imana hanyuma tugasaba riri cya gatatu icyo ushaka gikorwe munsi nkuko gikorwa mu ijuru kugira ngo gushaka kw'Imana kwamamare hose bivuga ngo ubwami bwayo abo bami bose bamurikirwe n'Imana ariko kandi kugira ngo gushaka kw'Imana ariko gukorwa muri iyi si haba ariko gukorwa na bose mbere na mbere natwe ariko n'abandi bose bakora gushaka kw'Imana mu byo barimo bose bakora uko gushaka kwayo hanyuma rero icyakane twasaba nuko ifunguro ridutungura iduhe none aha niho hakubiyemo ibyo dukeneye byose hari igihe dusimbuka ibya mbere byose rero maze kuvuga haruguru tukita dusimbukira kuri iki ngiki tukagihagamaho tukaguma kuri icyo ngicyo gusa ibyo dukeneye kurya dukeneye kwivuza dukeneye kwambara dukeneye inzu nziza dukeneye isengesho ryacu ugasanga twahagamye kuri aka ngaka konyine tukagagamaho iry'ubwaryo ifunguro dutungura duhe none rikubiyemo ibyifuzo ibyo dukeneye byose uyu munsi wa none kuko uyu munsi niwo dufite kugira ngo tubane n'Imana ejo n'undi hari mu biganza by'Imana hanyuma icya gatanu utubabarire ibicumuro byacu igakomeza nkuko natwe tubabarira abaducumuyeho muri uko turi imbere y'Imana turi imbere y'uruhanga rwayo iraduhishurira byose iduhishurira icyaha cyacu iduhishurira intege nke zacu iduhishurira naho ubutungane buri byose irabiduhishurira tukayisaba noneho ngo itwuhagire ibicumuro byacu iduhe ingabire yo kwanga icyaha ingabire yo kwicuza ingabire yo kutazasubira mu cyaha igihe twakize biriya dusaba muri penitensiya byose ni ahangaha niho tubisaba utubabarire ibicumuro byacu ariko n'ugusaba nyine no kwanga icyaha ingabire yo kukirwanya no kugitsinda kugutandukana nacyo kubona urumuri rutuma tumenya icyaha no kugitandukanya n'ikitari icyaha ibyo byose birimo ahangaha hanyuma ngo ntuduterane mu bitwoshya turi mu isi irimo ibigeragezo bitandukanye turi mu isi irimo intambara zitandukanye na hano gusaba ingabire y'Imana ngo idufashe muri urwo rugamba mu rugamba twahamagariwe rwa buri munsi icyo ni cya gatandatu hanyuma icya karindwi udukize ikibi cyane nyakibi se kibi dukize se kibi ikibi kiruta ibindi rero n'urupfu rwa burundu udukize urupfu rwa burundu udukize shitani uturwanya hanyuma rero ibyo birindwi nibyo by'ingenzi byaba bigize isengesho ryacu igihe turimo gusenga dusabe rero kugira ngo bavandimwe igihe dusenga twinjire muri iryo shuri rya Yesu